Kugeza ubu ngubu isiganwa rimeze neza ku giti cyanjye nka ekipe yanjye isiganwa rimeze neza nta kibazo kinini cyane turagira reka nkubwize ukuri ibi bintu nta n'umuntu wabivuga nta n'umuntu wabimenya utangira imodoka hano wagera igipini rikavamo kandi wari wipanze neza so reka ibindi tuzabivuga naho birangiye nanjye mbese ntegereje ko birangira kuko n'ugusenga buri wese icyonzi icyo bitewe na buri wese aho asengera n'uko asenga buri wese abasenga ngo byibura asoze irushanwa ariko hari ikibazo gihari ntago bakora publicity ngo babwire abaturage babwire abanyarwanda igihe amakuru saza ikurusi zabera ni ukuvuga ngo twebwe yatangiye ku itariki kwa gatanu tubimenya kuwa kane hari ikibazo cyitwa publicity bagerageza abayobozi bari mu bashinzwe rari bagiye bakora publicity abanyarwanda babimenye baze bafana ari benshi urabona hano uburyo twafanye ntagaruko byari bisanzwe bimeze habaga hari abantu benshi cyane burarirwe yabaga hari score hari nabandi bantu bose bahari ariko urabona ko abo bantu bose nta bahari iri rushanwa ni ryiza cyane ryadushimishije abanyarwanda bari kwitwara neza cyane pe cyanshimishije cyane harimo abakobwa bitwaye neza baduhagarariye Sheja Sandrine ANITHA PENDO acarimo ba Claude n'abandi bose n'ukuri twagize ibihe byiza cyane Thank you.